mushayininga yesa ashimwe cyane kandi mushayininga mu buryo bwose mufite imbaraga z'umutima kandi mufite n'imbaraga z'umufuka kugira ngo mukorere imana muta mwumva muri free haleluya amen haleluya amen mwumva muri free mwumva rwose muryohewe sibyo hanyuma rero ndagira ngo mbabwire ko turi kumwe n'igiciro bitandukanye turi kumwe n'itangazamakuru nimumfashe gushimira itangazamakuru n'amashyaka yinshi cyane murababona hariya murabona badasa neza nimubambere amashyi mu izina rya Yesu ndagira ngo uruke akugupere namwe mu mace z'amashyi mu Yesu Kristo uriya yitwa Nelson Mucyo abantu yemerewe kumuzimya kirekire cyane akaba umupromota akaba n'undundu rwose muri gospel ayitinzemo kandi ibintu birimo arabyumva n'umwe n'umutoza w'abaririmbyi n'umushikiriza mbese ikintu cyiza mwiza muhumure rero kuko ibyo aza kuba arimo ntabwo abikoreshwa n'amarangamutima ahubwo harimo n'ikintu cya professionalism sibyo sibyo yewe Imana ibahe umugisha turi kumwe rero na Ruth iyo rero ni uwanyu Moses nindi utazi Ruth bagikunda iracyagukunda icyo niba njyewe Nelson kuri Nelson nuko ntabwo ari bo bwa mbere uyu muntu wo kujyanye kuri gospel amen hanyuma iracyagukunda Ruth yakorera ikigo cy'igihugu bita RBA ni Moses ya arabia yeso sizano yirya ikiganiro kijya kibamo reka nsabe mutuze urugamo najya kaniye ni ngo ntaje bishinga yo muri entertainment yose mwaba muzi ikintu kitwa sarat award murakiza bake abakiza mu cyo cyatureye abana na uriya muntu niwe yari owner niwe wagihinge rero ni umurimo wa promoter kuba wa promoter zo promotinga impano n'abanzi n'ibintu yakoze kuva kera cyane hanyuma akamubonye mishinga minini cyane cyane irebana n'umuziki hanyuma kandi mu bijyanye no kujyagingaho ni byinshi uherereye aho ariko no muri Miss Rwanda ni mwajya kumubona uyu mugabo yakoze mu byinshi cyane bijyanye no kurwanya imana no kumenya ibikwiye muri byo nimufashe tumushimire n'ubuntu ari kandi ijwi yaranigoroye mubwiye hano yakwereka murakoze cyane hanyuma ndagira ngo babwire ko uri umuntu noneho tugiye gutangira kwerekana imana ndaza gusoma nimero ya mbere araca hafi inyuma hari akantu bariya bakobwa bicaye kuri iriya ntebe baza kumufasha sibyo nimero ya mbere niyo Kwizerwa Fabrice waturutse Rusizi natambuke abagira hariya inyuma kugira ngo bamufashe ndashaka kubasaba kuza gutuza mukumva nta bwoba ubundi mukagaragaza impano zarimo sibyo yabenshi muracyari abana ufite ejo heza turizera ko muza kubikora neza sibyo turagendera ku bintu bitatu kimwe ni ubuhanga bufite ubuhanga bwawe rero bafite amanota 40% hanyuma hakaza ikindi cya kabiri ukuza kwitwara hano imbere mu cyongereza hari ibyo bita stage performance sibyo uko witwara imbere yacu gutwara ijwi ryawe tekinike n'ibindi bifite amanota 30 hanyuma munsi hakaza ikindi cyitwa intego zawe nazo zifite iminota 30 buri muntu wese uzi imbere yacu afite umunota umwe n'igice afite amasegonda 3 yo kutubwira amazina amasegonda 30 yo kutubwira amazina ye akagira umunota umwe wo kuririmba indirimbo ye sibyo muze gukoresha igihe neza yaba segonda 30 uratubwira amazina yawe nurangiza utubwire n'intego ufite mu muziki uko waba utangiye naho ushaka kuganisha n'icyo wifuza kugera ku sibyo n'icyo wifuza kuba cyo niba warafite indirimbo wakoze ubitubwire
nitwa Mungwariho Jeanne Pomusen intego ya mbere aya mafaranga nyabonye nayakoresha icyo mwayampereye indi ya kabiri nkarya amera neza haruko n'ibintu biba bitaragenda neza bimeze neza nago naba ndi hano kubera ko mfite inzara narya rero katuririmbe uhoraho mora nangaza cyane nicaramye n'ibiganza byawe umva wa maisho ndashaka ko umpaka aga humming humming right over stereo humming charme ka charme ntago ndi gusobanukirwa neza tsarara tsarara nana barbar bam sanu zamukaho zamukaho hosanna hallelujah hosanna Bara bara ba, bara bara ba, bara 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 ba, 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 bara bara ba. Ahiye koko, nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Kristo, abo nibande. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Background. Background music. Hallelujah. Imana yacu ishimwe cyane. Shyiramo akazi gake muri background. Shyiramo background gato. Twinjiye mu wundi mwanya mwiza cyane. Yes. Uwo kubabwira umusaruro dukuye Rusizi. Urashyiramo background gato cyane. Numwanya mwiza wo gufatanya namwe gushimira Imana kuko irusizi tuhabonye impano zizazamuka zikajya guhatana n'izindi twaje tuzi yuko tuzafata impano eshatu ariko biraducanze dusanze hari impano zirenze none ni munyemerere Ne gusa usigukunda abandi turagerageza nukugerageza ariko wowe mwami wanjye ukunda urabizi Yesu we Yeah, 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 yeah
kose ye korira kome ye korira kome ye korira kome ir josina ho urakoze cyane fata ibyishyaro byawe ukurikiyeho ukurikiyeho uza gukurikiraho arangije kuririmba cyangwa mbere y'uko aririmba ubanze utubwire icyo iri rushanwa ubona ryakugezaho muri kariyeri yawe murabyumva mbere y'uko uririmba ubanze utubwire icyo iri rushanwa ubona ryakugezaho ubundi nurangize turirimba indirimbo yawe nta kibazo wenda ubanje amazina yawe murakoze kumpa umwanya amazina yanjye ni Ishimwe Rehema yifuje kubana namwe uyu munsi kugira ngo twamamaze izina ry'Uwiteka Imana icyo mbona rero rushanwa yanyizaho ni iterambere impano yanjye ikaguka ngiye kuririmba indirimbo ivuga ngo yita ku byanjye yita ku byanjye kuruta nabanjaye angirira neza ntancuro itaku byanjye kuruta nabanjaye angirira neza ntancuro urakoze fata ibyicaro byawe nimero 12 yes murakoze nitwa Ndayemeye Mubaraka yego Mubaraka ah imano imana Kristo wanguza maraso yawe nicicha kuguruza iyo mano Kristo nuwa tenda mahoto ay mano imana Kristo wanguza maraso Vukuruza, iyo mano,
Kristo nuwanje dama ho urakoze urakoze haze nimero 32 mugisha kiza 32 mugisha kiza murakoze nanone nitwa kiza mugisha nkuko nabivuze icyo iri rushanwa ryamfashije cyangwa se riri bumfashe muri rusange no kumenyekana nkaguka yego Uzi gukunda abandi turagerageza no kugerageza ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi Yesu we urabizi ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza n'ukugerageza ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi Urakoze cyane. Ah, urakoze nawe. Sugazora. Mantine uhamagare n'abantu. 33. Na kane. Yego. Urakoze Honorine. Honorine ari he? Honorine ari he? Yego ngwino ujeho Jenny itegure na Clementine nyuma Jane ataza Clementine Honorine Jane na Clementine bitegure abandi muri tayari Jane na Clementine murakoze nitwa urage Honorine intego yanje n'ukwambara mu bijyanye n'imuziki najye nkazaba umuhanzi so indirimbo zanjye Hosanna, hallelujah, wowe urakwiriye. Hosanna, hallelujah, reka tuguhimbaze. Ukurikiyeho Jen Komera Mba indirimbo Numbiriye wowe Hallelujah Amen Numbiriye wowe Itushaka nicongora Ahusaka konda, da da yonda
nakwiringiye numbiriye wowe icyo ushaka nicyo nkora ushaka ko njya ndajyayo ndakwiringiye kuko ari wowe mugaba w'ingabo nyobora ndakwiringiye kuko ari wowe mugaba w'ingabo nyobora ndakwiringiye Mwami wanjye natunguyisha murakoze cyane murakoze reka dusabe Clementine Clementine yaje Amen Amen Yesu ashimwe amazina ni Clementine imbabazi nk'uko babivuze nanjye intumbero yanjye ni ukugomeza nkamya Yesu nkagera kure cyane hakomeye ndi kumuhamya kurenza no muri iki gihugu no hanze tukagerayo ngaririmba indirimbo ya Vestine na Dorcas nk'uko nabibabwiye kanangire Imbaraga zawe Uwiteka mana yanjye Zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe Narimwe uwiteka yavuze maze ngorihere nimuze mwirebere amaboko yakomeye nimuze mwirebere amaboko yakomeye urakoze urakoze cyane urakoze cyane yatubwiye ngo ari kwemeza biwabo bo mu nzu y'iwabo bo bamirage kwemeza urakoze cyane hanyuma Mutesi Mutesi ari he Mutesi na Jeanette Jeanette turamukurikira Mutesi Jeanette arakurikira Mutesi yego mazina ni yayandi nego dufite niyo kwagura ubwami bw'Imana ndanyuzwe mu mutima wanjye mfite indirimbi ibihumbi nari ndi ijambo nshaka kuvuga usibye rigushima ndanyuzwe mu mutima wanjye mfite indirimbi ibihumbi nari ndi ijambo nshaka kuvuga usibye rigushima Uwiteka nzi imbere yawe nciye
bugufi mfite byinshi byo kukubwira ariko reka mpitemo kimwe suka marira yashize suka ibibazo birangiye no mutima unyuzwe urakoze cyane Clementine urakoze Mutesi ntabwo ari Clementine Jeannette nitwa Mahoro Jeannette ndamutse nsinze nateza imbere iki gikorwa kikazafasha n'abandi bana barimo kubazamuka Numero 26 26 ninde Jean Depo ngaho Yes Mwiriwe nanone nitwa Mungu ariho Jean Depo Musene intego ya mbere aya mafaranga nyabonye na yakoresha icyo mwayambereye Idi ya kabiri nkarya Amera neza Okay Haruko ni ibintu biba bitaragenda neza bimeze neza nago naba ndi hano Ndi hano kubera ko mfite inzara Narya rero Katuririmbe Ohoraho Mora nangazwa cyane Nica Mame mana ndakuririmbira uri muru Mame mana yanjye ndakuririmbira
Urakoze cyane my boy. Bless you. Reka batubwire undi muntu za. Nimero itaraza ni kangahe wa? Abatari bazano muri ba. Nimero itaraza muri babandi 34. Yego we ngwino. 34, 15, yes? Yeah, yeah. Yego. Mwongeye kwirwa neza. Yego. Yesu nashimwe. Ambere na mbere amazina yanjye nitwavuga menshi Nestor. Mbanje no gushimira iki gikorwa cyateguwe n'aba bavandimwe bacu kugira ngo badufashe kuba twazamura impano zacu. Rero intego yanjye nuko ndamutse ngeza amahirwe yo kuba natsindira irushanwa no gukomeza gutera inkunga irushanwa kugira ngo nirizahagarare ikindi gihe rizakomeze n'abandi bose rizabagira umumaro. Murakoze. Nubwo hari wibikomeye nidufite gutinya, nubwo hari wibigeragezo turakomeye, tugufite turakomeye mwami, ni nayo mpamvu tukwamamaza. Nubwo hari wibikomeye nidufite gutinya, nubwo hari wibigeragezo turakomeye mwami, tugufite turakomeye, ni nayo mpamvu tukwamamaza. Amamara ni wamamare Yesu, amamara ni wamamare twese, amamara ni wamamare Yesu, amamara ni wamamare. Alleluia, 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 amen, alleluia, alleluia. Nimero 34 hirwa nawe yaseruke tumwumve tumurebe kamsa way. Urakoze nanone. Turamutse tugeze ku ntsinzi, ibihembo twahabwa twabikoresha mu kwamamaza umurimo w'Imana kugira ngo ubutumwa bukomeze bwamamare n'abataramenya Imana nabo bayimenye. Reke turirimbe. Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Oh, Uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Umva wamaye sho ndashaka ko umpaka aga humming
Humming right over the territory. Humming charme, cash charme. How good do you so on the children? Tarara, tarara, na, na, na. Barbarbom. Sanu Zamuko. Zamuko. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Barbarba, barabarba, bara. Barbarba, barabarba, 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 barabarba. Ahiye koko. Nibande, nibande. Naba chungwe na maraso ya Kristo. Abo nibande. Zitere, zitere, hallelujah, nkeshatu. Tuzamure imana icyubahiro. Hallelujah! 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 Amen. Thank you. Tuzamure amaboko aheke. Umwami ni mwiza pe, ni mwiza pe. Umwami ni mwiza pe, ni mwiza. Mwikirize gutyo. Umwami ni mwiza pe, oh. Oh, yarababariye. Aleluya. Oh, yarababariye. Haleluya. Oh, mbese uramukunda. Mubwira shira amanga. Umwami ni mwiza. Umwami ni mwiza pe. Aruhukumu. Hallelujah! Amaraso ya Yesu nazigera namba nazige. Hallelujah! Shirima ayo amaraso ya Yesu nazigera. Thank you. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Background. Hallelujah. Hallelujah. Background. Background. Hallelujah. Mana yachishimwe cyane. Shiramo akazi gake muri background. Shiramo background gato. Twinjiye mu wundi mwanya mwiza cyane. Yes. Uwo kubabwira umusari rodo kuye rusize urashira makabau background gato cyane no mwanya mwiza wo gufatanya namwe gushimira imana kuko irusize tuhabonye impano zizazamuka zikajya guhatana n'izindi twaje tuzi yuko tuzafata impano eshatu ariko biraducanze dusanze hari impano zirenze none nimunyemerere nakire umustari wanyu mukunda ruskavutse atambuke aze hano kugira ngo aprograme imano tubonye rusizi zizazamuka kurundi rwego zigahura n'izindi zizagenda ziva handi nahanyu rero ho kubyumva karibu wamfura mani gomugisha karibu cyane murakoze cyane
ndabashimiye mwese mwitabiriye ntago byari byoroshye namwe ntimwabibonye byari bikomeye mufite impano mufite amajwi meza ariko hagomba kubonekamo the best of the best abeza kurusha abandi niyo mpamvu ahangaha dufite abantu batandatu bakomeje ego uwo basoma arajya atambuka hariya ndaza gusaba rusigire ku ruhande gato yenda uwo basoma arajya atambuka gi hariya kugira ngo ibirori bikomeze kandi uwo basoma tujye tumuha amashimwe kabyara menshi cyane hanyuma dukeneye background music ni celebration turi gusoza cyangwa ibiryohe cyane mbere yuko uvuga abantu batandatu utiyumvamo cyane cyane muri aba 12 ntago byakubuza gukomereza amahirwe n'ahandi Rwanda Gospel Stars irakomeje no mu bindi bice by'igihugu ushobora kwigomwa ukavuga uti reka ngira ubavu reka nje mu majyepfo reka nje no mu burengerazuba mu burasirazuba y'imene kubera ko mufite impano ikindi muri Friday show tubemeye support mufite impano ikomeye ndi kwibaza mwabagahe mwanungwe cyane hanyuma nimero ya mbere ni Ntaganda Chancelier Owa kabiri n'umukobwa yitwa ko mufite ubwoba Ishimwe Rehema Owa gatatu nawe n'umukobwa yitwa cyaza akoga afite ubwoba mufite ubwoba bw'iki yitwa uwa mahoro Jeanette namutangiriye mu muhanda yigende uwo umujeni mama uwa kane no tugezeho yitwa yanyemeje koko mana yanjye yitwa Mungu ariho Jeanne Pomsen hagati ariko ukundi gutanga nimero ntago ariko bakurikirana ngo wambere wakabaye wakangaye gusa bose bararenze bararenze kabisa undi mukobwa yitwa ko nari kumubona se Uwimbabazi Clementine arabemeje afite gahunda kwemeza iwabo ngo ntabwo bemera undi yitwa Mugisha Cyiza aba nibo batandatu babashije gutambuka muri no session mbisubiremo aba bandi basigaye ntimucike intege ntimucike intege kubera ko ibintu biracyaryoshye ni intangiriro hanyuma undi yitwa Hirwa Eric Jaribigoye Yego Guhitamo abantu bazi kuririmba kandi bose badushyize no mu mwuka Jaribigoye cyane Murakoze Murakoze cyane
abarero baraha nimufashe tubakomera amashyi menshi menshi cyane menshi cyane menshi cyane menshi cyane menshi cyane ngiye ndashaka kubaha ubutumwa bukomeye kuba mutsinze hano ni byiza mufite impano ariko muzajya guhatana n'abandi uyu munsi byabaye ngombwa ko habaho nirenga yobora kubera impano mufite twaje tuzi ko hano dufata abantu batatu ariko twabonye impano ari nyinshi n'ikimenyetso cyiza sibyo bibaye ngombwa ko umubare wiyongera kubera ko namwe mwari benshi sibyo ubwo umutwaro mufite no guhatana n'abandi ntimugende ngo mwicare mugende mukore imyitozo kandi by'umwihariko mwebwe barindwi na barindwi batandatu barindwi muze kuvugana n'abateguye aho babanditse mutange imyirondoro yanyu neza nimero zanyu za telefoni zitavaho kugira ngo amarushanwa arangije ahandi babamenyeshe ibindi bizakurikiraho kugira ngo menyeshe itariki muzazira Kigali guhatana n'abandi ntimuhagarike imyitozo sibyo zaririmbi gitangaza wa munyamibabaro yakoze Getsemani ubwo yamamirwaga ku musaraba I Goligota ubwo yamamirwaga ku musaraba I Goligota Yesu Kristo yabambwe ku giti Petero yabambwe acuritse Stefano yatewe amabuye Yohana karangwa mu mavuta n'izindi ntumwa zarenganyirijwe ubutumwa n'izindi ntumwa zarenganyirijwe ubutumwa urabona nasinze nuko bazi ko nyine nakunda kwinywera inzoga ariko singizinywa reka akayoga ntarakukamenya nta kazi nta mbaraga kandi nshaka kuririmbira imana nisubire mu itorero tujye turirimbana n'abakristu njye muri korari yanjye nka kera ufite inzozi zo gusubira muri korari Betania inzozi gusa njyewe kuraje ahubwo nzakomeza n'ubutaha kugira ngo nzakomeze mbatane nabo barebye imyaka buriya babonye nshaje bati nta kuntu uriya musaza yakomezanya nabo ariko sinzi mbega imyaka niyo yatumye batankomezanya ubundi byari byo ngewe ibyo nakoze ni ugucunga itariki gusa bibereho nkaza nza kuri stage ngahita mbahereza ibyanjye biba mu marushanwa nazindutse kare mu gitondo nzana moto imparika hano ariko nasoma ku kigendo cyane ko ngo saa yine ngiye kuko nabona bibaye saa tanu gusa ya aha kwanza muri nota zamura zamura amanota abiri kuri iyo gifata kapo yawe uzamura amanota abiri wongere uri imbere uri kurangiriza hasi akaboneka cyane rwose zamuraho gato amanota abiri gusa uri gucurangira muri iyo nota ni tekinike uri gucurangira muri iyo nota Sawa sawa sawa. Amuri
Okay, urakoze. Urakoze cyane. Papa, ufite abana? Ufite abana banjye icyenda. Ufite abana icyenda? Nabo ubatoza kuririmba? Cyane baracuranga. Yego. Ndino Martin ndashushanya. Yego. Ubundi bangita Gacha. Gacha. Gacha artist. Bakwita Gacha. Gacha artist. Gacha artist. Ah, wakoze cyane. Ikintu kimotivye nuko music ntago igira ilimite ni imyaka. Ntago muziki rero imyaka birangire ku buryo uhora winezererewe no mu buzima bwawe busanzwe ushobora kuba nta n'ikibazo ugira n'umuntu muziki isajisha neza cyane byari byiza ariko hari arakantu katarimo neza ariko turakwankuraja cyane kandi turagushimiye kuko witanze ukaza muri aya marushanwa nakwifuza ko duhura ubutaha Gacha artist iryo zina ahubwo niryo rigomba kujya imbere uretse gato tuganire ariko guma hariya kuri mikoro abana bawe bose baze gucuranga batatu barabizi mu icyenda baze gucuranga ni bangahe acuranga batatu Oh, komeza ubigishe hari uwaje hano uyu munsi se bari ku ishuri bari ku ishuri ukore ku buryo rwose ubigishe neza ubutaha byibura nabo bazitabira rero rushanwa papa wabo yitabiriye ku nshuro ya mbere sibyo kandi ukomeze ukunda umuziki biragaragara ko nawe ukunda uko umuziki utanga umuneza sibyo ku bijyanye n'iri rushanwa ibyo duhaye byari byiza ariko ntibyageze ku byo twifuzaga ariko wenda ubutaha tuzishima ko ndi kumwe n'abana bawe muri kumwe uyu munsi Gacha agiye nguhaye yesi kubera ko uduhaye ibyishimo ntimwishimye igihe uranshimishije arakoze cyane rero Jean Marie Vianney mu mukomere amashyi menshi cyane mu musaza niwe mukuru witabiriye irushanwa turamushimiye cyane muze ndagira ngo utangire twibwira unatubwiye ku mpamvu tugusanze hano njyewe ndi umusaza w'abana icyenda ndi umu artiste ndashushanya niko kazi kanjye mfite imyaka 62 ubwo rero ntuyane igihundwe ku bapandekote uyu musaza ziwanjye waje muri Rwanda Gospel Stars Live hanyuma tubonye uri kuririmba ni ibintu watangiye ryari muze njyewe kera unaririmbaga muri Korali Betania noneho bigeze aho ngaho nza kuvamo ariko impano yo kuririmba ni iyanjye kuva ndi mutoya kuko papa we yari perezida wa korali ya Betania kera yitwaga Mbarushimana Andre ni ukuvuga ngo papa we yabaye perezida wa korali ya mbere mu Rwanda muri ADPR yitwaga Korali Gihundwe hari igihundwe bwatangiriye noneho iyo korali baza kuza kuyita Betani yiswe n'umuzungu wari uvuye i Burayi ava neza rya Gihundwe aryita Betani hanyuma se kuki waje kuva muri Korali Betani ubwo njyewe nagize ikibazo nyine njya kure ya Betania ujya kure nivuze ngo wagiye kure ushatse kuvuga iki nari mvuye ina njya ku Gisenyi ngiye ku Gisenyi rero byo gucuranga makorali mivamo nikomeza ati yanjye yo gushushanya no kwandika ariko gucuranga bindimo na gitari ndazi fabrika juste n'umuntu rwose nka gitari mfite staruzo twumvishe bakwita Gacha byaje gute Gacha ni izina rya Gacha nawe ari Gacha ahubwo ni Chacha na abbreviation ya Giswahili cha yambwiye ngo chapa chakula cha watoto chapa chakula niyo Chacha sasa abantu nanga bagasoma ngo Gacha kubera ko ubundi nanga so twabyirukiye twabyukiye igikono sejemo none ndangiza kwiga ku nyundo
nzinanga nyuma muri genocide nje rero sasa nakwandika kantu kwanyi kandi ko ngo caca ni nimero ubwo gasoma gaca barimbatiza gutyo muri 97 gutyo harimbatiza basi zina nirikujeje rero nitumene bundi umugati nane ndaryene ukomeje kwitwa gaca nanundi gaca ni naryo koresha mu buhanzi se yo ubuhanzi nkoreshwa nkoresha nsaba imana mbarusha GMV yes wakongiye ukadukorera ku murya wa gitari ari ndirimo twumvisha uri kuririmba duheho gatoya turebe ehe Zaririmbi gitangaza wa munyami babaro yakoze igetse mani ubwo yamamirwaga ku musaraba igorigota ubwo yamamirwaga ku musaraba igorigota Yesu Kristo yabambwe ku giti Petero yabambwe acuritse Stefano yatewe amabuye Yohana karangwa mu mavuta n'izindi ntumwa zarenganyirijwe ubutumwa n'izindi ntumwa zarenganyirijwe ubutumwa hanyutagaca umusaza niwe witabirushanwa uri mukuru Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 62. 62. Nibiri. N'ubwa mbere ugiye mu irushanwa? 62. N'ubwa mbere ngiye mu marushanwa uretse ko kera twabaga I Kigali turanga muri orchestre imena twadukora ama competition I Kigali. Hariza ziraza zitwa nani izi za abangongo iya bari mangongo nicaye ndeba hakurya hakurya iri ya misozi bahitaga yari yandi yari aba nimara se bara bahunda yibagiye di oh la la aya ni rangira ni iki ni orchestre yi rangira yitwaga se mwararizwa ni iki we iyo rede mu ndirimba y'Imana ubundi uri mu Kristo ndagira ngo tubwire usengera nge ndu mu Pentecote weruka kugira mu iteraniro rya ucyumuri njyayo njya gusenga da ndabona usengera umushumba witwa muki umushumba wacu mushyashya wari we abahari ntago muzi urabona nasinze nuko bazi ko nyine nakunda kwinywera inzoga ariko singize inywa reka reka akayoga narakukamenya nta kazi nta mbaraga kandi nshaka kuririmbira Imana nisubire mu itorero tujye turirimbana n'abakristu njye muri korari yanjye nka kera ufite inzozi zo gusubira muri korari Betania inzozi gusa ahubwo ndi kubona ugiye kuzirotora wowe izo nzozi zanjye ndi kubona zanarotowe ngomba gusengera igihundwe olala ndasenga umushumba uhari yitwa Aimable Aimable inshuti yanjye uri hano n'umushumba mukuru w'ururembo umwungirije akaba Anacleti Anacleti w'umukire hano ufite amazu menshi uvuye hano imbere kwiyereka abantu cyangwa se kwerekana impano yawe hari abaguhaye no bavuga ko udakomeza abandi baguhaye yes byakiriye byose mbyakiriye neza n'umutima kuko na cya mbere kimwe ikintu kigaragaza ko byanejeje nuko nabonye umwanya wo guhagarara bakanyambika n'umupira bakampa n'umwanya ngacuranga gicyabo bakagitakaza kuri njyewe gaca kuba ufite imyaka 62 ukaba urimo urahangana n'abana bafite imyaka 18-15 bivuze iki kuri wowe kuri muziki wawe icyo bivuze rero njye mbagira ngo bari abana mbakebure mbereke ko ubuhanzi budasaza nubwo wa ni wowe utabona wacuranga kugeza igihe cyose imana iguhaye ubuzima wakomeza kandi ngira ngo n'abana nabo batazi gucuranga
batwegere tubahe ku mpano yacu tubashituro gato ejo bazaje bavuga ati kanaka yadusigiye ibinini kutsinzwe twavuga ngo wabusetse cyangwa usikiwe mu bakwe kuko utsinzwe imbere y'abana bigusigiye iki ku mutima wawe ngewe kuraje ubwo nzakomeza n'ubutaha kugira ngo nzakomeze mpatane nabo eh sewe me watsinzwe koko watsinzwe cyangwa uratavuga ngo babereye ngo ntabwo abanshakemeze barebye imyaka buriya babonye nshaje bati nta kuntu ura musaza yakomezanya naba ariko sinzi mbere uyu muri mu buhanzi ariko kubera ikibazo cy'imyaka bakakureka imyaka niyo yatumye batankomezanya ubundi byari byo uyu muri mu buhanzi n'umurimo ushobora gukora unasenga imana nagafata nk'amasengesho nk'iminsi nk'ibiri cyangwa se umunsi umwe cyangwa amasaha ese wabona umwanya wo gukora ibyo bintu kugira ngo umurimo wawe utere imbere kugira ngo mve buri gitimba uterere hejuru n'abaje ngasenga imana yanjye ikampa umugisha nkagenda ubwo rero n'umwanya wo gusenga naho ngomba kukomeza nkawukora ngasenga imana yanjye kuko ariyo imbejejeho hanyuma ngira ndirimbo se uraziyandikira naho uziyandikira cyangwa ufite umuntu kwandikira naho ninyo uziyandikira n'uburena nahimbiye hano kuri stage n'uje ngo ndiye ngo ngo nanayitegura gacha ko nabonye urukunda gospel cyane ufite abahanzi bagezwe hubu cyangwa bakera bari n'indirimbo zo kuramya waba wigiraho cyangwa ufatira ikitegererezo amfe ngewe impamvu nko gospel nuko nakuriye mu gipastor mu gikristo nkundi ndirimbo z'Imana no muri telefone yanjye gusanga byamize ikintu n'ubu ngubu uvuga ngo barango banabana n'ibiki no ni ndirimbo z'Imana gusa ziba zisingiza Imana bari rimbira Imana wabuzi nibande besha imbonyi zare mbonyi hari korali Betani hari korali Oziana hari ba mugabo wundi nani ara kari mu kambonyi wabuzi mbonyi eh ajye mu ngongo ndabonye nkunda kukurikira indirimbo ze gatoye ariko ngo ya ndirimbo ya nyibutsa ivuga ngo kumigezi gacha ukirwa kubyibuka nanyo ngibaze ikibazo kimwe gishobora kuvamo bibiri aya marushanwa wajemo wayamenye ryari yaba yitwa iki nge mpora ngendera kuri radio yange numva kantere fe mvuga buri gihe naye abaturage bavuga ko ari amarushanwa ngo azaho y'abagospel bazaza kuri indirimbo za gospel ubwo kumva ngo byitwa gute nkubaza ngo inkoko ngo menye yabaye ngo byanditse Rwanda Gospel Stars Live yes wabimenye igyari amarushanwa kare kuva babitangaza kuri radio warabikurikira narakurikira kantere fe yarabivugaga radio abaturage kabivuga abaturage yihe Ingi air services. Wakoze iki mu myiteguro kuvije wabimenyeye kuhimba indirimbo kuri stage mu kubitubwira. Ngiye byo nakoze. Ni ugucunga itariki gusa bibereho. Ntaza nza kuri stage ngahita mbahereza ibyanjye bibo mu. Wageze hano ryaruje muri aya marushanwa. Nazinutse kare mu gitondo nzana moto imparika hano. Ariko nasoma ku kinyarwanda cyane ko ngo saa yine ngiye kubona bona bibaye saa 5 gusa yapfa. Ariko twihanganye kugira ngo turebe. Iki kivuga iki kuba bakerere? Bo sinamenya niba bari babuze ibikoresho niba wenda ari aba babuze abantu baza ariko twe twaje kare sinzi impamvu wenda niba ari organization yari hano imeze gute sinabimenya urabagira ihe nama kuko gukererwa ubutabaza bigenze bate bagomba kuba punctuel niba banditse ngo ni 10h c'est 10h juste indira mu bagira ku bwo gutegura no myiteguro yabo itagenze neza ku ruhande rwawe ni iyi ngubu turashonje bagomba kuza nko kubiryo Mhm. Adoya mazi twanyuye. Turashunje nta biryo. Ariko hari na ji zateguwe ntago zakugezeho nubwo wabonye amazi gusa ariko ji byo bize bitu. Ji nazibonye ariko ntago zangezeho. Harabo bazihaye muri bagenzi bawe? Arakara banwe amazi. Hanyuma n'icyo basaba rero mu mitegurire yabo. Baje baduhanye ni ibintu nabo bari kuryaho. Bari yebonye ni muri andi mazi. Niba bari kunywa ji baduje baduha amazi. Gwangwije ese gacize miliyoni yuza kuzitindira ariko ziko donc ariko komeza yuzitindira wazikoresha iki nushaka abana nkabigisha gucuranga no kuririmba ngakora none amakorali y'abana mato gusa eh gacha andirimba wayibutse se Israel mbonye Israel mbonye kumarembo y'ijuru ishara kumarembo gurutyo ariko sinkunda kuzikurikirana cyane kora ko ndirimbo uko bitubwiye ne ndandika Israel mbonye yavuze ko yaraye ku marembo y'ijuru isi umukristo akwiye kurara inyuma y'irembo cyangwa kwinjiramo imbere y'iryo rembo
kurara ku marembo y'ijoro suko ngo bari bamukingiranye ahubwo yari gusenga kugira ngo ajye mu neza mu marembo y'ijoro n'amasengesho ntabwo aragira nyine ari mu masengesho kugira ngo imana imwakire maze no kwihana wamugirihe nama ubwo kwihana kwe kwihana kwe o n'amara mugira ahubwo we n'ugomba kuyigira kugira ngo ajye mu imbere arije guhera ku irembo yes yego gacha to ari kwirara kwe avuye ku irembo ajye mu muri salo wamugira kuba yirara ku irembo kanabiririmba akayibwira abanyarwanda ati naraye ku marembo sinigeze ninjira ijoro ryose nakesheje ndi ku irembo nihe nama uri bugiriza irembo sare mbonye namugira inama yo kujya muri salo hamwe n'Imana bakicarana ku meza bagasangira ntagume ku irembo ku irembo babari umuzamu ntose yabaye umuzamu hariya ku irembo kuri portail ese ubutekereza ko ari impamvu yatumye agomba ku irembo ntaje aho ngaho muri salo ngo wicarane n'Imana wasanga ku marembo ari uko yaratarava mu buzima ngo agiye kuyabonana n'Imana ngo agere mu ijuru neza uko kujya mu ijuru ni ukuva mu bubiri ukajya kubona n'Imana icyo utaragera ku Mana rero ukiri mu bugendo gutya buturi ku marembo kugenda mu marembo gutya turi ku marembo y'ijuru uko warikoreye aha ukurikije ibyo usobanuye wagusaba kujya kwicara mu imbere suve ku marembo wabyemera ahantu haryoshye w'amata n'ubuki wabura kujya wowe ahantu heza cyane Aline Gahongayire uramuzi Aline Gahongayire njamwumva kabisa umuzi hiki indirimbo za gospel z'Imana arakarimbo kese wabuzi oh sinya nkunda kuzifata mu gitondo nasenze ngiye kubyuka niyo ngiye kurya ndasenga niyo buri gihe udasenze ntabwo wabaho Imana niyo ubwo ati Imana uramfashije ndakangutse singura n'ibibazo mana ndaryamye nkanguke neza ndote nzo nziza warabuze amenye n'ibyo byatumye reka inzoga hoya ubu ndafite umutima wo kwireka gusa tu ariko ntabwo ari inzoga nakunye amenye avamo ugeze kutubwira ati zikura amamenyo utesha umutwe n'impanuka nakoze kuko natije imbono mu kaboko mbo nagiye amenye avamo n'amatunguru arabizi hoya gutangira ubuhamya muze nubwo uyu munsi bidakunze birashoboka ko hari abantu badukurikiye wenda bashimye impano yawe kuko hari aho byatambukaga live ese abantu bifuza ko bagufasha cyangwa se bafasha impano yawe kuzamuka gira ubutumwa ubabwira unababwire akanimero kawe nakugatange kugira ngo ushake kugutera inkunga mu buhanzi abikore kabisa rwose ndashaka ko bantera inkunga nanjye kugira ngo nanyo impano yanjye nyityaze ikomere mbone na masturima yari nabo cyo turirimbana wenda bananya ndikire nge muri studio nani sobora karindwi kandi turi mu twishi cyane mbafite mu mutima n'ubwonko cyane cyane ndirimbo z'Imana zo mu gitabo zakakiza zo gushimisha aho nyinga ucurangiye zo noneho waryana wanjyana mu ijuru sinajya mu mare ku yemi noneho ufite telefone ndayifite zero karindwi umunani kane byi gatanu mirongo icyenda na kabiri itandatu na gatanu abantu yari igihundwe ku rusengero hari abantu twahuye bakugiranya ngo nasenge yumva Francois bakunda kwita igisupusupu wo muri sekira bavuga ati uyu ni igisupusupu wo muri gospel wabavuga iki no muri gospel bavuga igisupusupu rero bamenye ko nanjye bakuba igisupusupu muri gospel ngaya ncuranga n'Imana ncurangira Imana akishima nyine ahubwo ati igisupusupu wo gospel ngo kabisa kandi nkabikora neza kabisa ariko mbonye sponsor nyine hari abantu bano bafite uyu mugabo wacu ufite contract Maria bashije na aje ubuhanzi akabonye yego reka tugushimire bwana gaca yego urakoze cyane nayo ndabashimye cyane yego ni Rwanda Gospel Stars Live twaganiraga na gaca hano mwabyumvisha abanyamakuru benshi bamutunze mikoro kugira ngo agire byinshi atangaza kuko nubwa mbere yitabiriye irushanwa ariko yitabiriye ari mukuru ariko ashimisha abantu nubwo adakomeje yabonye yesi imwe ariko ngo nta nubwo nzacika intege n'ubutaha nibagaruka bazasanga nariteguye yatanze nimero uramutse ufite icyo ushaka kumufasha wamufasha impano igakomeza gutera imbere ariko ni umwartist ukomeye cyane kuko arashushanya muri uyu mujyi icyapa gikomeye cyose gaca aba yaragikozeho murakoze cyane.